nuko akangaka wanakimukana anytime. Oya wowe ahantu hose waba utuye wahinga mu gihe hafite metero iri gupfa ubusa. Ni bya bindi rero by'uturima tw'igikoni, ariko aka ni akarima k'igikoni ngendanwa. Ushobora kuvuga ngo landlord yaranyirukanye, urumva nk'ubu ngubu njyewe wabibonye ntago ndi kujya kugura inyanya, ntago ndi kujya guhaha ibirayi, aho kugira ngo twirirwe turi kureba ama videos y'ibintu by'ibishegu n'ibiki, wowe ukaba uri kuhira, nyine bituma unaruhuka mu mutwe. Icyo nababwira nuko birashoboka, aho uri birashoboka kongera udufuka, washaka gutera inkeri, washaka gutera poivro, washaka gutera intoryi, birashoboka aho hantu hose uri. Nta inzozi zanjye ni ukuba umuhinzi mworozi kandi wagutse. Uziko navumbuye ko aka kantu ushobora no kukaragiza umuturanyi, ari akantu ka pavuro, wajya umwaka pavuro akaguhaho, uvuga ngo ugiye ngo kugura ngo ibijumba, ngo umunyu, ngiki goseri, ngo ibitunguru. Ahanga ushobora guteramo ibitunguru byakumarisha ukwezi, bitewe n'utu tuntu uri kubona hano. Wowe ufite mind, uri mu rugo kandi uri umusore, wirirwa kuri Snapchat, wirirwa uvuga ngo, cyangwa uri umukobwa ngo twabuze akazi, kandi wanyu muhora muspending amafaranga out. Ajya areba abandi. Njyewe ibyo bintu nakubwiye ko nabirangije, namenye uwo ndiwe, namenye icyo nshaka. Ibyo bintu ni ibintu bimeze nka babyita, ubuse ko nshobora kuba mfite agatushi kariho miliyoni enye kuri mobile money, wowe ufite iPhone iriho 200 y'amanyarwanda ibiceri, wahitamo iyihe muri izo? Niba ashaka kwirirwa kwa botike, kwa mama Sonia, kwa Mushi, kwa Kazungu, ubwo nyine aka kantu hari ikintu kamufasha. Ushobora gutangira uzi ko ari imikino. Mane natangiye hano ubona atari utuntu duke, nose urana bimaje kugera. Merci beaucoup, arabamfelicita bakambwira ngo man uri umuntu natwe waduhaye motivation. Hari abamamagara bambwira ngo man ngo warazimye wa kigoryi we, nabo ndabashimiye. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel. Yes, ngira ngo murabizi ahangaha kuri Kigali News Channel ko inkuru zacu cyangwa se ibiganiro tugirana namwe arakagaruka. God umeze ute? Yemeze neza. Nanjye meze neza, ngira ngo ngezeho ukererewe, ariko ivumbi kucyo uryibasiye. Ivumbi si bisanzwe. So twabashuje rero ahantu hose muherereye ku mpande z'isi, abari mu Rwanda, abari ku isi hose muri rusange, nkuko twabibijeje ko ibiganiro byacu arakagaruka. Nubundi iki kiragarutse. Ni ibigaruka. Meze neza, ndashima Imana, mba nibereye mu tuntu twanjye. Ese ubu kuri noneho bwo ni gatiki. Ahangaha rero ukuntu bimeze, ngira ngo narabikubwiye mbere, ari ikintu cyitwa kwinaza. Kwinaza ni nko gufata ibintu, imbuto ukazishyira ahantu ukaba wazazitera igihe runaka. Iyo umuntu ahombetse arinaza, urumva? Ubu rero utu tuntu muri kubona ari ndi gupakiramo, kuvanga zimwe mu mbuto n'ifumbire, kugira ngo ngiye gutera ibindi bintu ariko biri ahantu atari mu murima. Ese iyi tekinike yo noneho
iyi teki ushobora guhingamo ikintu kikakura kikera kikera wabona cyeze cyane ukaba wagikuramo ukaba wagitera ahantu nk'iki giti uri kukibona ukuntu kingana wabona cyarahereyemo hano ariko ibanga riba mu gutera mu dufuka no gutera mu murima biba bitandukanira he nuko aka ngaka wanakimukana anytime ushatse kwimuka ni ukuvuga ngo wowe uretse urajurebe rozwari ni ukuhira bigakura ukaba wabitera mu murima wifuza ubona ahangaha ushobora guhingamo ibihumyo ushobora guhingamo nyine ni uguhinga bisanzwe mu bundi buryo washyiramo se n'imboga inyanya byose muri rusange yes ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu nk'umuntu ashaka nk'ahantu aho hose yaba atuye kuko urabona hari abantu benshi cyane oya wowe ahantu hose waba utuye wahinga mu gihe hafite metero iri gupfa ubusa kandi abantu abenshi ahantu dutuye ntabwo wapfa kuyibura ni bya bindi rero by'uturima tw'igikoni ariko aka ni akarima k'igikoni ngendanwa ushobora kuvuga ngo landlord yaranyirukanye urumva abenshi nayo mpamvu twitwaza ko tutagira imirimo y'igikoni ariko gutya wahita uterura ukavuga uti mu bintu bapakinga byo kwimukana n'ibi birimo kandi nta kibazo byagira ariko wakubatse aho hantu ese ubwo wajya kujya bisaba iki se kugira ngo ukore kano kantu nyine haba ari imireba ni agafuka kagura nimba ari ni desara ijana igiceri cy'ijana ukaba ufite biterwa ushatse wagura n'igifuka kinini kuko hari ukuntu no ku mpande nabonye babihinga wenda nk'ibihumyo ibintu nk'ibyo noneho ikintu cya mbere ukora ni ukugapfumuraho ahantu niwohera amazi azajya atuma iyo fumbire n'ubwo butaka bihumeka ubundi bigakomeza ni ukuvuga ngo aka ni akantu umuntu ari wese ahubwo ngira ngo yaba anakeneye aho waba aragakeneye yabyanga atabyanga nk'ubu ngubu njyewe wabibonye ntabwo ndi kujya kugura inyanya ntabwo ndi kujya guhaha ibirayi ntabwo ndi kugura imyembe yo kurya bisanzwe ntabwo ndi kujya kugura ibifenesi nyine bituma ubana n'ibyo bintu kandi bikaba n'imineke sindi kujya kugura igitoki cyo kurya amagi ibyo byose nyine bisaba ko ubihereza umwanya kandi murabizi ko kuri iyi si ikintu kidutunze ari ukuba wariye rwose ubwo nk'umuntu utuye nko mu mujyi wa Kigali nyine afite inote y'ijana reba 100 200 300 400 500 600 700 800 900 igihumbi n'ijana na turiya twa ruguru watubonye ubwo bivuze iki ashobora kuba yagura utwo tuntu itaka ryo yawe wenda yakwideplasa akaza agakora feri shyiramo imbuto kwa kundi aho kugira ngo twirirwe turi kureba amavideos y'ibintu by'ibishegu n'ibiki wowe ukaba uri kuhira nyine bituma unaruhuka mu mutwe kandi ikindi bikagabanya na depense wenda yego guhangana n'isoko bya hato na hato bihora bihindagurika so rero icyo nababwira nuko birashoboka aho uri birashoboka njyewe rero ikirenze kuri ibyo nuko ifumbire ntajya kuyishaka hirya ese ifumbire ni iki ni iy'inkoko ntago wazibonye se ariko zigatanga umusaruro erekana n'iriya fumbire yindi ndi kugenda nosha niyo ngiyo ni ifumbire n'iriya yo hepfo ni ifumbire ubwo rero uko wongera udufuka washaka gutera inkeri washaka gutera poivro washaka gutera intoryi
birashoboka aho hantu hose uri, buri muntu aho atuye nta rwitwazo. nta kibazo, upfa kuba ufite metero imwe cyangwa ebyiri. Ese Amaji, imboga nyine uzifata gute? Imboga ni kimwe mu bintu bijya mu ndyo yuzuye. Hari imboga ziba zituma, nk'ubu ngubu ndashaka pavuro, inyanya narazikweretse, nyine ni ukugenda umuntu ahinga utuntu twose. Reba nk'iri ronji, uri kuribona? Iri ronji naryo rishobora kuba ryaraturutse muri ibi bintu. Kuvuga ngo imboga ziri mu bintu umuntu atakabuze ku isahani y'ubundi ya buri munsi. Imboga, imbuto, ibyo bintu. Kandi noneho ndabona nkurikije iyi tekinike ndabona binoroshye cyane ko umuntu yabyiyegereza. Narakubwiye ngo urugendo shuri rurafasha papa. Nimba umuntu yaragiye, n'ubu nguru ni urugendo shuri ku bantu badukurikirana. Ahubwo turaza kumenya ngo imbuto zivahe zo kugira ngo uteremo hano. Imbuto zivahe. Ibi byose si byoroshye, si ifumbire n'itaka. Ikindi kintu mbona cyiza cya tuno tuntu nta mwanda. Oya, ushatse wanakoza rwose. Ugatereka ahantu hose n'uruhande rwa jaride cyangwa yego, ukagenda ushyiramo hano, wenda itunda rigahita rizamukiramo hano. Ntuzasubire kugura amatunda mu gihe ayawe yeze, shyiramo poivro, hari karoti cyangwa seleri. Nyine biterwa na mindset yawe, kuko buri kintu cyose kiri mu itaka gifite ifumbire kirera mu gihe wacyitayeho. Uvuga ngo wowe hano hantu ugiye guhingamo ibihumyo? Njye ndashaka ibihumyo, kuko umugina w'ibihumyo, ndaza kukwereka ukuntu imigina y'ibihumyo iba imeze. Hano hafi kubibona. None se ubwo urumva nakubwira ibyo bintu utazi ibyo ari byo? Ushobora gushyiramo hano ibihumyo, mu gihe bitangiye gukura ukabishyira mu mufuka munini, ku buryo noneho biba. Ariko nanone Amaji, twirengagiza yuko sibyo hari umuntu uvuga ngo ngiye ibintu bijyanye no guhinga n'ibitaka n'ibiki ntabwo nabyikoza, wenda abasirimu ibyo nyine babigumane, tuzajya tubagemurira. Ubusirimu ni iki? Ubusirimu, ubu se nta bantu uzi barya icyo bita mushroom mu mahoteli akomeye? Mushroom se zivahe? kandi ziba zinihagazeho ku biciro. Rero nimba utazi ahantu mushroom ziva, turi ni hano. Amahoteli yose muri breakfast nagiye njyamo, n'abandi mujyamo, akantu kitwa mushroom n'umugati bigomba kuba birimo. Ni isosi ya champignon. Gusa ni gute wambwira ko umuntu uvuga ngo ntabwo ngiye bino bintu bijyanye no guhinga n'amafumbire? Gutese umureti urya uva mu magi. Saa sita ku ipura ya saa sita ujya ukarura inkoko. Ibyo narabibabwiye mani, abantu ntabwo bashaka kubyumva. Nimba ngiye guhinga amatunda hano, deseri y'ibyo bintu byose wariye, uragenda ugafata agatunda, akanyomoro, agapome, agashu, agasalade. Ibyo byose ni ibintu abantu bagakwiye gutekereza. Ahubwo iwawe nkubone wakoze ibi bintu nzagusura. Rozwari igura ibihumbi, nimba ari bingahe, niba babonye ari ibihumbi 9, biba ari 7 gutyo, yo kujya wuhira mu gitondo. Ntabwo byageramo bitewe n'ahantu herereye. Ariko ufite ibihumbi 30, ushobora gukora ibintu kandi bikagenda neza. Inama rero dusoze, inama ni iyihe ku bantu? Inama bayumvisha, abatayumvisha ubwo basigaye. Njye nayitanze, ubwo ngubwo nimba wumva uri tayari wakora, niba utari tayari wajya mu bintu wari usanzwe wikorera. None se nkubeshye? Ariko gadereka nkubwire, hano wowe urahazi, ibintu byose urabizi.
ufite icyo bita amavuta yitwa zahabu, si kimwe, sindi kuyamamariza. Ufite internet ya Mango 4G, singiriya, sindi kuyamamariza. Washaka kuvuga ngo mvuye mu tuntu nayo ndimo, ufite icyo kunywa cyitwa B1 Gin ku isi yose. Ufite Rujama Phones Shop, telefone yawe ikurikirana ibintu byose byaba bigezweho anytime. Urumva? Wambwira gute ko utakora utuntu ibyo byose ukaza kujya kubivugaho nyuma cyangwa ku wabonye ko B1 Gin yazanye icupa rishyashya? Mbabarira we rinini na Hennessy ntago yakoraho. Bosi wacu ntago abonye ko bamuhaye n'igihembo. So rero iyo mbonye nanjye ibiceri hari ahantu ngenda nanjye ni documenta nkizira muri utu tuntu. Ibi byose ni urugendo shuri abantu oya, ni urugendo shuri online. urugendo shuri online. Ubu ngubu bari ku ishuri. Nukuvuga ngo hano singiye ifumbire se, iyo umennye amazi hejuru y'ifumbire iramanuka ukagera mu itaka, yanyunyuje ayo mazi aragenda agafasha imizi y'ikintu wateyemo aho ngaho. Ibihumyo, ahubwo igihumyo cyo ni umuzi gifite umuzi umwe. Ariko n'ingofero, ubwo ni umuzi n'ingofero. Ni umuzi n'ingofero. Ubundi ikindi amashu yo nzatera muri biriya bifuka binini. Erega gadi, kwirirwa wicaye ni ikibazo mani. Kwirirwa wicaye wangiza ukajya guhaha wagasoromye wagasaruye. Rero ibyo nibyo bintu ngihemba nibereyemo. Umuntu wese aherereye yakora tudafite ikintu dutwaye na busa. Yes, rega ibi bintu nubwo abantu babifata nk'ibintu bya fake. Urayumva isakesha? Numva nubwo abantu babifata nk'ibintu bya fake, nibyo bibatunze ubuzima bwa buri munsi. Ariko hari igihe mani bizaba binini. I swear to my God, nzakomeza matane mpaka ibi bintu bibaye binini cyane. Ntago ndi kukubeshya. Inzozi zawe ari izihe mu buhinzi? Inzozi zanjye ni ukuba umuhinzi mworozi kandi wagutse. So reba iyi Kigali News Channel, hari igihe uzajya kubona ukabona umuntu aravuze ati ariko bakunda kwitwita ngo wacyanawe. Wa muhungu, ndashaka kugutera inkunga, ndashaka ko dukorana urugero, sibye ko na benshi bahari, umva. Ariko njyewe icyo ntashaka ni ukwicara hasi. Oya, kwigira umumongaliste. Narakubwiye ngo namenye uwo ndiwe. Nukuvuga ngo wewe wamenye ko, nukuvuga ngo biriya bintu urimo byari ubuyobe. Byari ukugira ngo nzagere kuri ibi. Kuko hari abantu bankurikirana kubera ko nakoze biriya, kandi na n'ubu nkibikora, ariko nkabivanga. Ariko umutima wanjye cyane ndi kuwushyira muri ibi ngibi. Hari abapapa bamamagara bakambwira ati ariko ni iki kibura ngo tube twagufasha? Nkababwira ati mureke mbanze mbereke ibyo ari byo. Uzi ko navumbuye ko aka kantu ushobora no kukaragiza umuturanyi, ari akantu ka pavuro, wajya umwaka pavuro akaguhaho. Aka ngaka ukagaterura ati ngwino ujyana aka ngaka. Ariko pavuro nujya usoroma nanjye jyumaho, bitagutwaye n'amafaranga 500. Mbese nk'urugero nk'umuntu aravuze ngo ndashaka gutera inkunga mu buhinzi bwiwe. Urashaka ko mvuga za nimero bakongera kuntuka?
ariko kuba kwifuza kukuvugisha kuko urabona nka bino bintu tweretse abantu harimo umuntu ushobora kubikora akajya ahantu bika mu isoko akaba akeneye oya nitaka n'ifumbire ahubwo tugashaka ese ubundi nk'umuntu aguhamagaye akavuga ati ngiye sinjya mbona umwanya waza mu rugo ukabinyubakira harimo ibiceri ewewe uruca abana nabikora kandi noneho ikintu cya mbere nababwira ni uko ibi ngibi mba ndi gukora ni ukubereka ko nawe wabikora, ni ukubereka ko bishobora kuzakenerwa mu gihe runaka. So rero nawe ariko wanabyikorera aho kuri botike kwa Faranswa kwa Mushi ntabwo tudufuka duhari, kagura 100 kwa Kazungu aho hepfo nta butaka buhari, si ugushyiramo. Ikibazo ni ifumbire, ubwo wayishaka nayo ugashyiramo, wanagura mvaruganda yakoramo. Wowe icya mbere ni ugupfumura agafuka kugira ngo amazi atazajya agumamo ajya nasohoka, warangiza ukajya wuhira buri mu gitondo ukigira ku kazi, ukaza kugaruka wongera wuhira nimugoroba. Ibindi bintu birenze ibyo nibi rozware 2 gusa, wenda n'udufuka 15. Ibyo rero nababwira ngo mwakoze urugendo shuri kuri Kigali News Channel hamwe na Maji The Black, mvugira ngo B1G cyakoza boss hari awaciye impaka. Boss wanjye waciye impaka, ntihagire umuntu wongera kuvuga ibyo. Yarababaye bavuga ngo B1G ngo imeze nk'andi macupa, yazanye icupa rinini uraza kuribona. Aya macupa mato yayisovaho oya nayariho kuriya bavuga ngo utu ni udupeti, ngo iki ni ikigra, ibyo ngibyo. So rero kandi ndi proud yo kuba namamariza company iri kugenda itera imbere, binangaragariza ko hari ikintu turi gukora. Yego rero nanjye ngomba gukomeza gukora noneho n'ibi bintu. Ejo cyangwa ejo bundi hari abana bajya bamamagara, narabikubwiye wowe, bambwira ngo iwabo bafite ubutaka, bafite inka, ariko akicara akavuga ngo ndakora iki. Ariko saa sita wenda mama we cyangwa nyirakuru akamubwira ngo jya ku isoko ujye kuzana pavuro, ngo nuburemo na seleri. Bafite asize ifumbire, ibitunguru, asize ibintu yagakwiye kuba yakoresha iwabo, mu gihe yagakwiye kujya abwira nyirakuru ati reka nsorome nzane pavuro zingahe iwabo mu rugo. Ibyo rero nibyo mbashaka ko abantu bamenya. tukajya kuri revo umuntu ahagaha umunyu, isukari, umunyu usugura ngahe. Uguze umunyu w'igihumbi wazawumarana menya ari umwaka. Wenda ujye kugura umunyu wenda si ubuto bwa zahabu gutyo, ariko kuvuga ngo ugiye ngo kugura ngo ibijumba, ngo umunyu, ngiki ngo seleri, ngo ibitunguru, ahanga ushobora guteramo ibitunguru byakumarisha ukwezi bitewe n'utu tuntu uri kubona hano. Wowe ufite mind, uri mu rugo kandi uri umusore, wirirwa kuri Snapchat, wirirwa uvuga ngo, cyangwa uri umukobwa ngo twabuze akazi, kandi wanyu muhora muspendinga amafaranga out. Kandi afite igihumbi wenda, bafite inka. Rero ikintu nabonye, reka nyikubwire mwana, abantu nyine baracyumva ukundi kuntu. Abantu benshi batinya iminsi icyo kintu kizamara. Aravuga ati ninera ibi birayi
avuga ngo ubwo nzategereza igihe kingana iki. Apu reka mbyihorere. Wahashye bivuye he? Aho babiteye. Reka nago inyanya zirarushya, inyanya ziravuna. Iyo spirit yo kumva ko ikintu kivuna, ko byo bintu bitinda, abantu barashaka ibintu bimeze ngo TikTok. Vuba vuba. Ntago watera inyanya ngo uzite zera ako kanya. Urategereza kandi nawe inshingano ufite no kuzitaho. Nkuko wavutse nawe ukajya kwiga muri Gardien, ugakomeza ugakura, ubu ukaba manager w'ahantu runaka. Ni nako guhinga bimeze. Ubu ngubu zira nkoko wazibonye, nukuzijyana gake, ariko ninshaka umusaruro wihuse w'amafaranga ako kanya, ntabwo iyo ngiyo yazaba ari business. Ubu ngubu tugiye gushaka ukuntu, ubu ngubu ni ukujya gufata ahantu twinaje, tukaza tugatera, tukabishyira ahantu heza ku ruhande, nkongera nkanapakira n'ibindi paka ntegereje igihe. Ubuzi iki giti igihe umuntu yagitegerereje ubu, hari umuntu ushaka ko agitera gihita kingana gutya ku kanya. Urategereza gake, petit à petit l'oiseau fait son nid. Gake inyoni yubaka icyari cyayo. Yes, nicyo nababwira. Noneho ni na bya bindi mvuga mu bantu, mu gihe wenda ufite umuntu ufata nk'umuntu ushaka kwemeza, tuvugura umukobwa, ejo muzajya muri hari izo bita ngo baby shower, ngo bride shower, ukabona abantu bose muri kumwe bafite smartphone, bavuye kwa Rujama phone shop, bazimanuye bimanukiye. Hari n'abazitira, ibyo ntabwo nzajya mbitindaho. Kavuga uti nanjye ndemera nigurishe paka nanjye nse nk'abandi bagiye aho hano. Bamanutse ukaza tukihingira. Baretse ibyo bintu. Abantu bose ni beza, ahubwo ibitekerezo byabo ntago bimeze kimwe. Ntago isona se, ntago isona, ntago igira momo, ntashobora guhamagara abantu. Amafaranga yagakoresheje business ayazanye muri telefone. Yes, nibyo. Ariko iyo phone uguze yo kuza ubwira amaji ngo wama 5,000 nihingiye inyanya, biragukoraho uri kuvunika. Ubona ngo bafata miliyoni ukagenda kugura iPhone. Na ubu byararangiye, narabikozeho ariko ubu byararangiye. Nisugo nk'umuhanzi, nk'umuntu uzajya kubona nta iPhone ufite telefone, ajya areba abandi. Ngewe ibyo bintu nakubwiye ko nabirangije, namenye uwundi we, namenye icyo nshaka. Ibyo bintu ni ibintu bimeze nka babyita kugira iPhone ni ishema mu bantu no mu bandi uzabirebe hano umuntu gishyira mu mufuka. Ubu se ko nshobora kuba mfite agatushi kariho 4,000,000 kuri mobile money, wowe ufite iPhone iriho 200 y'amanyarwanda ibiceri, wahitamo iyihe muri izo? Ahitamo gatushi. None se ubwo ngubu biriya babyita kwigaragaza, kurya ifoto, kugaragara nkaho bimeze neza kandi utameze neza. Ubizi ko bitameze. Uri kuvunika. Uracye twajyaga twibaza. Nako nungu turakira byibaza. Abahanzi bigenda bite bakura y'amafaranga uwo mura mu modoka nziza, imyenda myiza, buri gihe mishyashya, telefone nshya,
igezweho sibyo okay reka ndavuga ku byanjye ariko musarura he amafaranga njyewe ndavuga ariko ku giti cyanjye yego namamariza Rujama Phones Shop ntago ngomba gutunga telefone mbi kameme mba ndi kuri Kigali News Channel ntago mba ndi guhamba imbwa ikindi mfite inkoko noroye ubwo ni njyewe ariko ntago njya mvugira ntago ndi umuvugizi w'abahanzi namamariza B1G njye ndi kukubwira nkura amafaranga ndavuga Mango 4G ndamamariza namamariza zahabu none se urambwira iki mfite abakunzi bashobora kumblessinga none se abandi nabo uzagenda ubabazi abandi nabo no kuzayibariza nanjye ariko njya mbyibaza nawe ujye yibaza nanjye njya mbyibaza wese nk'abantu nk'abagenzi bawe wowe ubitekerezaho iki ubibona gute njye mba mbifata nka scam oya ahubwo ntabwo ujya yibaza nyine ntabwo ufite amatsiko hano basarura umufungo sha ntago mbizi ntago mpazi kabisa kandi njye ndeba ibyanjye ahanini kurusha iby'abandi amajyepfo uraje rero isomo ry'umunsi ni iri ngiri kugira ngo umuntu wese wadukurikiranye hano ntabwo yabura ntago yabura akantu nyine nawe akuramo niba ashaka kwirirwa kwa botike kwa mama Sonia kwa Mushi kwa Kazungu ubwo nyine aka kantu hari ikintu kamufasha ushobora gutangira uzi ko ari imikino mane natangiye hano ubona atari utuntu duke nose urana bimaje kugera umunsi ku munsi bigenda biba binini ariko iyo ucitse intege ari ikintu cyitwa ngo kuvuga ngo batavuga gutya batayibona gutya abo bantu rero nibo baguca intege ukarinda ukena uri muri ibyo bintu by'abo bantu urwana no kubashimisha no kubanezeza wowe urashaka gusohoka mu nzu wambaye ebane ya force ya Danger White amata cyangwa se congo ivuye udufaranga twose wari ufite ugahita ufata congo ivuye mu Butaliyani ku isuti ku mucongo wa Danger nabonye ngo umucongo usigezweho ugahita winjira mu bantu ariko mu mutwe no mu mufuka nta kintu kirimo kugira ngo tugende tuvuga ngo man runaka uzi ko byagenze gutya ngo kaje gufatwa cyaciyemo ubu se nareka kwamamariza Rujama kuri phone nk'iyo ngiyo igura amafaranga uzi nawe cyangwa kuri phone nk'izi ngizi kugira ngo nemeze abantu ngo sinsubira mu murima ahubwo ndashaka n'izindi strategy z'ubundi buryo nanahinga ariko by the way ahangaho wanahingamo icyo bita amawura yazi indabyo ku buryo uruterura urushyira mu ivaze ariko warangije kurukuri iyi ngiyi nyita nka ni creche niki oya hari ahantu umwana wavutse wenda yahuye n'ibibazo bakamushyira ahantu muri kuveze noneho iyo avuye kuveze arinjira kandi usanga umwana yabaye umuntu wa Danger uzarebe Lionel Messi amateka ye nimba uyazi urayazi so reka twikomereze rero turebe ibindi bintu ukomeza akazi ariko nanone ngira ngo twasoza bahereza nimero zawe abakifuza nari ngoswe noneho barabyanga 0788 ngiye kujya nzivuga ndandaga kugira ngo bijye bigenda neza 0788 400 519 0788 izo nizo nimero n'abantu kenshi bakunda kumamagara merci beaucoup arabamfelicita bakambwira ngo man uri umuntu natwe waduhaye motivation hari abamamagara bambwira ngo man ngo warazimye wa kigoryi we nabo ndabashimiye hari abamamagara bambwira
ngo ni iki twagufasha, ari abasikama, hari abahamamagara bambwira ngo mani ngo natwe duhe ikiganiro, hari abahamamagara. Cyakoze akantu keza nabonye, nta muntu ugihamagara avuga ngo naragukunze. Abandi mani zaze kurya inkoko ryari. Yes, tuzabiganira kandi welcome. Icyambere nuko hari n'abantu bashaka gukora urugendo shuri, nabo bahawe ikaze, ariko mani tugomba gukora ibintu kandi bifasha n'abandi, atari ukuvuga ngo tubaye ba gicucu Ruganzu.